munsi ngiye kugaruka kuri video idasanzwe video idasanzwe aho ngiye kugaruka kubijyanye no gutakaza ubusugi gutakaza ubumanzi Nakoze imibonano mpuzabitsina bwa mbere mfite imyaka 13, nabikoranye n'umukobwa mama yari yarabyaye muri batisimu. Ntabwo nari nabipanze kuko yari yaje aje mu rugo nk'uko bisanzwe araharara. Sinzi ahantu nari nakwiye ubwo bumenya ukuntu, nkumva ntabwo nshaka yuko abikora ngo abikore yinjira agere kure, kuko nahitaga numva nshobora gusama kandi ngasa n'umubarira iminota noneho agakora ibyo akora. Ntabwo nanjye nari nsobanukiwe neza ese umukobwa w'isugi ndabigenza gute, ngahateza bikanga nkavuga bara wenda nuko njye ntabizi, nuko ari ubwa mbere. Navuga ngo byambishije byaje kumbiza icyuya, amaraso yaravuye pe. Jampa nari nambaye yari umweru cyane, rero ko yarwanaga ashaka kwinjiza sexy byarankomerekeje, bituma na wa mupira nari nambaye guhindana kubera amaraso. Nararize ariko ntiyanangirira impuhwe. Mu by'ukuri ntago njyewe ku gitekerezo nari nigeze mipanga, ariko bijya kuba byabaye bishingiye ku bishishi bino abana barwara mu maso ibibuto. Nari mfite byinshi cyane pe. Noneho turi kumwe mu rugo arambwiye ati ndumva nshaka kuguha umuti, ariko banza unyemere kutazigera ubivuga nyine. Niba hari ikintu nibuka, ntabwo navuga ngo navuye amaraso cyangwa narababaye, ariko numvise ntazi ukuntu bigenze. Nabaye nko hari ukuntu umuntu akubitwa n'imbeho akumbagiza ibintu byuma akishisha, narishishe muri ako kanya. Ndagusuhuje cyane, nkwifurije gukomeza kumererwa neza, nguhe ikaze muri video yo muri aka kanya, ngushimire cyane cyane ko wahisemo kuza kureba video zo kuri iyi channel uyu munsi. Uyu munsi ngiye kugaruka kuri video idasanzwe, video idasanzwe aho ngiye kugaruka kubijyanye no gutakaza ubusugi, gutakaza ubumanzi. Ibyo ngibyo ndabizanira rimwe kubera yuko akenshi iyo tuvuze gutakaza ubusugi abantu usanga aribyo bakunda kwibazaho cyane, nibyo batekerezaho cyane, kubera ko umukobwa cyane cyane mu mico ya mu muco wacu nk'abanyarwanda, noneho no muri Afurika muri rusange, cyane cyane munsi y'ubutayu bwa Sahara, mu bihugu bya Aziya hirya no hino muri rusange, ndetse no muri biriya bihugu tuvuga ko byateye imbere, usanga ubundi umukobwa abategerejweho kuba yarushinga akiri isugi atarabonana n'umugabo na rimwe. Muri ibyo bihugu rero nari mvuze cyane cyane munsi y'ubutayu bwa Sahara, bo bakanavuga bati byanze bikunze umukobwa ntitutabona ava amaraso ku munsi w'ubukwe, kizaba ari ikibazo gikomeye. Ku buryo harimo abakobwa mu bihugu bimwe na bimwe aho babigira intambara ikomeye cyane, ageza igihe cy'ubukwe akajya gukoresha senjari kugira ngo bajye kumutunganya nyine bahatunganye neza, noneho igihe cy'ubukwe azabona uko yava amaraso. Kubera ko kuburi isugi ntabwo bisobanura kuzava amaraso, ariko iyo wakoresheje ku gasenjari gatoya cyane, kubera ko haba nyine hakifite ibibazo, byanze bikunze iyo ukoze imibonano waba wari isugi cyangwa utari isugi, yamaraso arava, ikimenyetso kikaba kirabonetse. Ntabwo ari byo nshaka kugarukaho cyane. Icyo nshaka kugarukaho cyane ni ukibutsa ababyeyi ko guta ubusugi n'ubumanzi ari ibintu bibaho ku bakobwa benshi n'abahungu benshi umwana akiri mutoya, harimo kuko abageze igihe cyo kurushinga. Ibyo ngibyo biba ari byiza cyane, biba ari byiza cyane. Hari n'abandi bata ubusugi cyangwa se ubumanzi bumva bageze igihe koko, bumva babishaka, bumva donc bumva bamaze gukura mu mutwe, bavuga bati turi mature. Njyewe ntabwo ndi buze kukubwira ngo ukuze ni uyu nguyu, ariko icyo ndi bukwibutse ni uko munsi y'imyaka 18 iyo umukobwa akoze imibonano mpuzabitsina umusore bayikoranye aba ashobora gufungwa yamenyekanye, cyangwa se bimenyekanye, icyo gikorwa kimenyekanye kubera yuko uba wakoresheje umwana imibonano mpuzabitsina ku ngufu, bisobanura ngo wafashe ku ngufu. Munsi y'imyaka 18 rero uyu mukobwa ntabwo ari bumubwire ngo yataye ubusugi abishaka, cyangwa se yamaze gutekereza yuko nta kibazo,
kubera ko aracyafatwa nk'umwana kandi gukorana nawe imibonano mpuzabitsina ntibyemewe. Ku muhungu nawe birumvikana munsi y'imyaka 18 nawe aracyari mutoya, aracyari umwana. Ni ukuvuga ngo utangiye kurenza 18 aho dushobora gupfa kubyihanganira cyangwa se tukabyumva kubera ko wageze mu myaka y'ubukure. Nanone iyo ugejeje kuri 21 aho hono nto dushobora kuguha rezo cyangwa se kuvuga tuti yese twapfa kubyumva kubera ko na leta bishobora kukwemera ko nuno ushobora no gushinga urugo ugasanga umugabo cyangwa se umugabo agashaka umusore agashaka umugore. Rero abantu benshi usanga batubusugi hakiri kare. Iyi video nayikoreye cyane cyane ababyeyi. Ababyeyi nubwo bwose nayikoreye n'abana bakiri batoya ngo basobanukirwe ukuntu bigenda ariko nayikoreye ababyeyi. Babyeyi hari ukuntu tumera nk'aho turangara cyangwa se dufata ibintu nk'aho nta kibazo gihari. Tukabifata nk'aho nta kibazo gihari ugasanga umwana ataye ubusugi bwe mu nzu y'ababyeyi ari mu rugo atasohotse igipangu atarenze igipangu kandi akabuta bitewe nuko abikoranye wenda na bene wabo bari aho ngaho cyangwa se umuhungu agatubumanzi kubera ko abikoranye n'abakobwa bakuru baje muri urwo rugo kandi wenda rimwe na rimwe bagira n'icyo bapfana. Nicyo mucyo nshaka gutsindagira cyane, ndashaka kugitsindagira cyane. Muraza kubona ko kigaruka no muri izi video yuko kuraranya abana b'abahungu n'ab'abakobwa badafite icyo bapfana kuko gusa ari inshuti cyangwa se kubera yuko bafite icyo bapfana ariko cyakure ntabwo ari ibintu byiza. Kandi nanone niyo cyaba ari cya hafi burya biba byiza yuko ubanza ukabisobanurira abana, abana bakamenya kugira icyo upfana ni iki, kuraranya na mushiki wawe bisobanura iki. Hari imipaka ntarengwa, hari aho mutagomba kugeza, hari aho mutagomba kurenga kubera yuko uyu nguyu ni mushiki wawe nawe uri musaza we. Kirazira kikaziririzwa gukorana imibonano mpuzabitsina kuko nta bantu bavindimwe bakorana imibonano mpuzabitsina. Gukorana imibonano mpuzabitsina mu bindimwe bishobora kubaviramo kubyara abana batuzuye neza bafite utubazo dutandukanye, ariko niyo mwabyara umwana muzima cyane nabwo biragoye kuzamubwira ngo uyu nguyu ni onkre wawe ni nyokorome kandi akaba na so, kumubwira ngo uyu nguyu ngo ni nyogosenge ngo akaba nango wakaba na nyoko, urumva ibyo ni ibintu biba bikomeye cyane. Ukindi umwana wavukaho hagataho uretse kuba amasano yavangatiranyije ku buryo nawe bizamucanga akaberwa ibyo ari byo, ariko ubumubujije no kugira umuryango wagutse ngagira abantu bakomoka kuri mama n'abakomoka kuri papa. Ni byiza rero ko abana baganirizwa ibi bintu by'amasano bagasobanukirwa ibyo ari byo kuko ushobora gushinduka uvuga uti mfite uburiri bumwe mu nzu abana banjye baburanaho ni abahungu n'abakobwa, ariko ukazashiduka babana bawe ubwabo bakorana imibonano mpuzabitsina hagati yabo. Ni abantu benshi batandukanye nabajije, narababajije, nabajije abagabo mbaza n'abagore, hanyuma ndababaza ngo ni ryari wataye ubusugi bwa mbere kandi byakugendekeye bite? Icyo gihe ese uyu munsi ubitekereje ubyibaza iki? Wumva ubabaye cyangwa se wumva bimeze gute? Bagiye kuduha ubuhamya bwabo mu majwi, nizera ko ntacyo bisa kugutwara cyane kuko ari mu majwi gusa niyo banyemereye gukoresha kandi barakoze cyane cyane. Bagiye kutwereka reality, ubwo nawe uraza kugira icyo umbwira, uraza kugira icyo umbwira muri comment, umbwira niba ibintu bavuze watekerezaga cyangwa se wimajinaga ko bishobora kuba byabaho cyangwa se niba hari icyo byakunguye none ukaba ufite icyo ugiye kubyigiraho. Urakoze cyane cyane wowe kandi subscribe aka kanya, urakoze cyane cyane wowe ugiye kwibuka gukanda subscribe mbere yuko iyi video irangira. Akubera ko ukanda subscribe bituma umenya video zasohotse ukaza ukazireba, hanyuma kandi zaba zitagushishikarije ukabyihorera nanjye bikamfasha ugatuma ugatuma channel yanjye iva ku rwego rumwe ijya ku rundi. Ni inkunga ikomeye cyane, urakoze cyane kuyi ntera. Ndagushimiye rero, reka nkureke utega amatwi ubu buhamya hanyuma uraza kumbwira. Ubundi navutse mu muryango w'abakristo pire abakristo ndetse basa nk'aho ari abindani cyane mu idini ku buryo dusa nk'aho twahanye dusa nk'aho twahuriye n'abandi bana benshi cyane mu buto bwacu twari abakristo twifashije kandi uburyo abana b'abantu bifashije bafite ukuntu batajya bapfa gusohoka cyane. Ibyo rero byo by'imibonano mpuzabitsina no gutereta no guteretanwa nsasigeze ndimenya cyane mu buto, noneho aho nkuriye nkura bisa nk'aho bitandeba reka mba ariko mbyita bitandeba habe na gahoro bisa nk'aho nabiteye umugongo ahubwo nabikurikiriye izindi nzira zirimo gusenga, zirimo gukina, zirimo guseka. Nyuma uko iminsi yagiye ihita n'uko ubuzima bwagiye buhinduka
naje kumva hari giye kigize numva nkeneye umwana. Umunsi rero wari wasaga nkaho ari uwashinari munsi niyemeje ko ngomba gushaka uburyo nasama umwana nkamurera. Uwo munsi sama, uwo munsi sama niho nataye ubusugi, kuko ndanabyibuka twari tumaze gusangira turiryamira turaruhuka, ariko nabwo numvaga ntazi ibyo ndimo birumvikana. Icyatumaga nkomeza kuhicara no kuhaba ni uko nari mfite umugambi wanjye numva nkurikiye. Muri iryo ruhuka rero niho natereye ubusugi. Nari mfite imyaka ishobora kuba igera muri 27. Nataye ubusugi mfite imyaka 27. Uwo munsi mpita nsama umwana wanjye wa mbere. Niba hari ikintu nibuka, ntabwo navuga ngo navuye amaraso cyangwa narababaye, ariko numvise ntazi ukuntu bigenze. Nabaye nko hari ukuntu umuntu akubitwa n'imbeho akumva agize ibintu byu akishisha. Narishishe muri ako kanya, nawe ako kanya ahita ambwira ngo yuu disbanza wari isugi. Ambwira ngo none se uruzi ko ndi umukinnyi jyewe. Birangira gutyo, ntabwo twari twararushinganye. Nta nubwo navuga ngo twarakundanaga by'abasheri n'abashusha, ahubwo yari inshuti yanjye. Abantu b'ubu ngubu babyita mu ndimi z'icyongereza ngo ni best friend, ariko njye mbyita umujama. Yari umujama wanjye w'indani rwose, umwe nashoboraga no kubwira ko narwaye diyare. Ku buryo rero kumugiraho umugambi nk'uwo no kuwumugezaho ntabwo byari ibintu bikomeye, cyane cyane ko nawe atari padiri ngo ariko mbivuga. Naho kugeza ku myaka 27 utaratu ubusugi ni ibintu bishoboka. Nkayeho narayikoze, ntabwo ndarekeyeho n'ubu wayimpa ndayikora. Nyuma yaho narayikoze, ubwo ni ukuvuga ngo uko nabikoze bwa kabiri itandukaniro ryabayemo nsa nkaho numvise yuko hari wenda ndabivuga gutera uko nabikoze ubwa kabiri, cyane cyane ku bwa kabiri nabikoze naramaze no kubyara, numvise imyanya yanjye isa nkaho ari imyanya imenyereye. Igihe natakazaga ubumanzi hari muri 2010, mfite imyaka 13-14 niga muri Troncome, ni mwaka wa gatatu, ariko narakoze ikizamini cya leta kandi bakabyari muri grand vacances. Umukobwa twabikoranye, umukobwa wandutaga cyane kuko wigaga muri kaminuza mu mwaka wa mbere deja, ariko njyewe niga mu wa gatatu, mushiki we ni inshuti yanjye yiga mu wa gatanu secondaire. Uwo mukobwa ntiyo twabikoranye wandutaga, ya ndumva yari ari mu myaka 20 gutyo, we yari mukuru kuko niwe ari imfura iwabo. Mu by'ukuri ntago njyewe kuhita cyane nari nigeze mbipanga, ariko bijya kuba byabaye bishingiye ku bishishi bino abana barwara mu maso, ibibuto. Nari mfite byinshi cyane pe. Noneho turi kumwe mu rugo, abo bana babiri bari bafite mama wabo akoraga ku isoko, arabahamagara ngo bajye kuzana ibyo guteka nimugoroba. Umutoya aba ari ugenda nsigara n'umukuru mu rugo, dukomeza turi kureba filime n'ubundi twahoze turi kureba. Gusigarana n'umukuru mu rugo, arambwiye ati ndumva nshaka kuguha umuti, ariko banza unyemere kutazigera ubivuga nyine. Ndamubwira iti nta kibazo cyambona. Umukobwa arahagurutse arakinze umuryango wo kuri salo, kuko twatwiciye muri salo. Agiye mu cyumba, ubwo njye nagize ngo agiye kuzana umuti, arampamagara njya mu cyumba ngiye kuzana umuti. Mpageze mbona arahagaze ariko yambaye ubusa. Ca kumubona kuko nari mbizi ko ari mukuru kunduta kandi cyane, sha numva binteye isoni. Arambwiye rero hari ibintu tugiye gukora, ariko sinzabivuge kandi bizamfasha gukira ibishishi. Ndamubwiye ati nta kibazo pe, sha kuko ngiye bwari ubwa mbere, amfasha muri prosesi yose yo kugira ngo tubikore bigende uko yumvaga byifuza. Mu by'ukuri ntago byigeze bimbabaza, sha ni ibintu nakoze nyine nishimye, kuko nk'uko iyo utarakora ikintu na rimwe iyo ugiye kugikora uburyo uba excited, ariko hataburamo ubwoba, ya ari ukumva ushaka kugikora nyine cyane. Ubwo buryo nabikoze ntago ntavuga ko byigeze bimbabaza pe. Gusa nk'uyu munsi mba numva mfite icyifuzo yuko iyo abaga byashoboka guhumanza bwanjye
hongera nkabujya mbese nkageza nk'uyu munsi ntarabikora mba numva mfite amatsiko yo kumenya uko byaba bimeze cyangwa siko naba ntekereza kuko nyuma yaho byatumye nkura ibindi byinshi nyine ine byabaye nk'urufunguzo rwo kuba natangira kuri imibonano mpuzabitsina n'abakobwa birumvikana iyo mbyibutse uyu munsi ndaseka ndaseka kuko by the way nabo nyuma yaho twakomeza kubikora inshuro nyinshi twakomeje kubikora inshuro nyinshi kugeza ashatse byatumye na murumu nawe aho ngo ari inshuti yanjye cyane nawe tubikora inshuro nawe nyinshi cyane nakaza ubusigi nari mfite imyaka 20 nari maze imyaka 2 ndangiza amashuri yisumbuye nabikoze n'umuhungu twakundanaga icyo gihe ariko ntibyashobotse ko dukomeza ntabwo nari napanze gukora imibonano mpuzabitsina cyane ko mu mihigo nari mfite kwishora mu busambanyi nabyirindaga cyane byarambabaje cyane kuko ubu munsi biba ubu muhungu yaje kundera iwacu asanga ntahari ariko ahasanga mukuru wanjye bari baziranye kuko nari naramunyeretse baraganira gato gusa nyine mbere yo gutaha aramubwira ngo nimpagera ninjira mu rugo njye kumureba kuko yarandikiye mesaje nyuma nyine nagiye kumureba nsanga ari kureba filime aransuhuza anampa kuri juice yari ari kunywa hashize akanya arahaguruka mbona atangiye gufunga imiryango yombi isohoka hanze yabo mu gikari ni ukuri saro ariko njye nabonaga yahindutse donko namwitegerezaga mu maso nkabona atari wa wundi nsanzwe nzi mubajije impamvu akinze arambwira ngo ntabwo arumva hakonje ngo kandi ngo nta kibazo nyuma gato yahise ampagurutsa ntwara muri shambure nahita atangira kwiyambura imyenda ye ansaba kwiyambura ndabyanga arongera arinsaba ndabyanga noneho angezeho akoresha imbaraga afata ukuboko kwanjye araguhonyora kwa kundi ufata ukuboko kakurebesha inyuma cyane arababaye byarambabaje ni hahandi umuntu akugonyora ku buryo ukuboko uramutse kugabije utabasha no guterura ikintu ngo bikunde nawe nahise ncika imbaraga akajipo nayo nambaye ahita akavanamo nsigara nambaye jampa yonyine gusa nari mfite ikizinya mfite agahinda ndi kurira mana yanjye ububabare nari mfite ntabwo ushobora kubwumva naramutakambiye ndamwinginga ndamubwira basi wanditse ngatanga azagaruka nizanye ari byo binzanye aranga arananira n'umujinya mwinshi urumva arongera afata ukuboko arankomeza arangije nka nyuma y'iminota 30 kwirwanaho nyine numva byanze imbaraga zanshiranye nibwo nyine ibyo byatangiye kuba nyine ubusugi bwanjye bwatakaye bityo sinzi ntabwo njye mbasha kubyiyumvisha kubera ko hari igihe ngeramo nabyibuka nkumva ndababaye amaraso ye yari avuye pe jampa nari nambaye yari umweru cyane rero ko yarwanaga ashaka kwinjiza sekisi ye byarankomerekeje bituma nawe umupira nari nambaye uhindana kubera amaraso nararize ariko ntiyanangirira impuhwe yacanye itara nyine kuko bwari butangiye kwira arebye jampa nari nambaye abona yahindutse amaraso atangira kugira ubwoba menya hari yaribajije yuko ngiye gupfira aho ngaho abona kundekura mu by'ukuri byari bigoye sinzi uko nabivuga guhaguruka aho ngo ntahe nabyo byambereye ikizami gusa nyine naratashye ngeze mu rugo ntawe nigeze mbwira ibyambayeho uko nabonaga nta na hamwe nari buhere mvuga sinari kubwira nde naracecetse nyuma y'ibyumweru 3 nibwo natangiye kumva ibintu by'isesemi ibiryo bimwe bikananira ikiki nyine cyakurikiyeho ngayo nguko njyewe njya guta ubumanzi nari mukuru nari mfite imyaka 18 nari ndangije secondaire icyo gihe nabikoranye n'umukobwa twakundanaga twatumaranye nk'imyaka 2 cyangwa se buraho gatoya dukundana hanyuma urumva nk'umusore nyine yaga barana n'abandi bantu ngandi n'abandi basore
nkatinya no kubwira abandi basore yuko nkiri imanzi, kuko twumvaga nyine mu rungano rwacu baguseka bakumva ko uri ikigwari. Hanyuma nkajya nyine numva ko nanjye byanze bikunze nzamuprovoka mu kubwa twakundanaga kugira ngo tubikore. Umunsi rero ubwo urumva umunsi twabikoze nabipanze, kubera ko nabaga hano muri geto ndabipanga ndamuprovoka uburyo agomba kuza tukararana. Nawe yari umukobwa yarakiri isugi. So, umunsi wa mbere biba rero byari bisekeje, urumva twese twari bakuru, harimo kugerageza kugaragaza yuko wenda mbizi mbifiteho ubumenyi buhambaye, ko ari ibintu menyereye. Mbese umukobwa nawe nyine n'amasoni nk'umukobwa ugiye kubikora nawe akiri isugi, kuko twararanye ijoro ryose byari intambara. Urumva ntabwo nanjye nari nsobanukiwe neza ese umukobwa w'isugi ndabigenza gute, nkahatereza bikanga nkavuga bara wenda nuko njye ntabizi, nuko ari ubwa mbere. Mbese yari experience, navuga ngo byari ibintu uko nabitekerezaga mbere, naje navuga ngo byambishije byaje kumbiza icyuya. Ariko finalement urumva ko nari maze kuba mukuru, nageze aho nyine turamenyerana, yaba we yaba nanjye, navuga nk'ari wenda ngo amatsiko agenda ashira cyangwa se umuntu agenda arushaho kudekuvura uburyo bwo kubikora. Ntabwo uburyo umuntu yabikoze bwa mbere akiri imanzi bishobora kuba bumeze nka nyuma. Mbere harimo nuko kwitinya, kutigirira icyizere, kudasobanukiwe neza ibintu ukora n'uko ubikora, biba bitandukanye cyane uko byagenda kose. Iyo mbyibutse rero ndaseka, kubera ko nta nka yacitse amabere, byari imyaka kandi nyine kuba wenda narabikoze simbigenze nk'uko nakabigenje cyangwa se bikangwa cyangwa se bikantonda, cyari ikigero nyine yari imyaka bwari bwo bwa mbere. Iyo mbyibutse rero ndaseka cyane. Mbere wenda ikintu numva nari kuba narabanje kumenya mbere y'ibindi, no kumenya ese iyo umukobwa wenda ari isugi cyangwa se umukobwa atabimenyereye wabyitwaramo gute. Ese ariko gusa byari bigoye kubera ko umuntu yabimenya, kubera ko numvaga ko mbibwiye umusore mugenzi wanjye yanseka mubwiye ko nkiri imanzi ku myaka 18. So, urumva rero byari bigoye yuko nagira ibindi bintu menya, kuko naganiraga nabo nk'umuntu umwe expert, mbese ubizi ubimenyereye ubikoze kenshi. So, ntago rero ntago byari byoroshye. Urumva njyewe experience yanjye yo gutakaza ubusugi ni ibintu mba nsa naho meze nk'utibuka neza, ntazi nuko byagenze. Kubera yuko umuntu wabinkoresheje yari umuntu nduta, nari mfite imyaka 15, uwo muntu yandushaga imyaka nka 15, kuko ndumva yari amaze kugera mu myaka nka 30. Ariko icyo gihe twari mu buhungiro, kandi abakobwa kuri iyo myaka 15 mu buhungiro babaga bumva ari abakobwa bakuze. Noneho rero bamwe ndetse bakanabatwara bakavamo abagore, nanjye rero numvaga ndi umuntu ushobora kuvamo umugore. Noneho nkundana n'uwo muntu yari umusore mukuru, ariko nkumva ni nko gukundana nyine nk'umuntu ushobora kukubera umugabo. Noneho muri uko gukundana, nyuma nibwo yaje kugerageza kunsaba ku bintu, hanyuma aza kunsaba ko turyamana, abinsaba kenshi mbyanga mbyanga, kubera ko nari umuntu ukunda gusenga, kandi ndi umuntu nyine warezwe, nzi ko gukora imibonano mpuzabitsina utararushinga atari byiza habe na mba, kandi ikindi natinyaga cyane bikomeye gutwara inda. Ubwo rero nkamwangira, ariko muri uko kumwangira akomeza kunyinginga n'inginga, kandi nakundaga kujya kumusura iwe nkamukorera n'uturimo dutandukanye. Noneho atangira kugenda angurira utuntu tw'impano duto duto twa feke feke, biza gutuma rero umunsi umwe numva meze nk'aho mfite nk'inshingano cyangwa se nk'ideni ryo kumwishyura ko yagiye mpiza impano nyinshi, kandi buri gihe ahora n'inginga binsaba. Ubwo rero nza kubyemera gutyo, ndabyemera turabikora. Ariko ku munsi twabikoze bwa mbere nsa naho ntacyo numvise, enda yewe igihe cyose twamaze tubikorana ntabwo nta kintu numvaga. Ntabwo nangaga kumwiha, sinza ahantu nari nakwiye ubwo bumenyi ukuntu, nkumva ntabwo nshaka yuko abikora ngo abikore yinjira agere kure, kuko nahitaga numva nshobora gusama.
kandi ngasa n'umubarira iminota noneho agakora ibyo akora ariko iminota yagera mbese nabona amaze gukora hakantu gatoya ngahita mwiyaka ku ngufu nyine nubwo byabaga ari intambara akabivamo atabishaka ariko niwe twabikoranye bwa mbere kandi tubikorana inshuro zirenze imwe tubikorana inshuro nyinshi noneho ikindi ntabwo nigeze mbabara ntabwo nigeze mva amaraso nagize n'amahirwe menshi cyane ntabwo nigeze ntwara inda mu by'ukuri iyo mbitekereje nta nubwo nzi niba yaranagezagayo cyangwa niba ataragezagayo ntabwo nzi niba niyo experience yanjye nawe ariyo yatumye nyuma yaho imibonano nakoze nyuma narumvise bimeze nk'ibintu bisanzwe nk'ibimenyerewe muri make njye ntabwo navuga ngo mfite ikintu cyihariye cyo gutakaza ubusugi nshobora gusangiza abandi ubu nonaha ntabwo nababaye ntabwo nigeze mva amaraso ni ibintu byahise bikomerezaho nyine bikomeza nk'ubuzima busanzwe wenda icyo kwibaza ngo nyuma yaho uko byaje kugenda nyuma yaho nyine yaje gushakana n'umuntu nyine mukuru wo mu kigero cye barushinze kubera ko njyewe ntarenganije kuba inshuro cye cyangwa ikindi kintu ubwo umubano wacu uhita uhagarara aho ngaho uhagaze icyo gihe kugeza igihe nongeye gukura noneho mba mukuru ngeza noneho igihe cyo kurushinga ku buryo nongeye no gukora n'imibonano ari uko nshatse umugabo bwa mbere. Ku byerekeye kumenya urugendo rwanjye mu gutakaza ubumanzi bwa mbere nakoze imibonano mpuzabitsina bwa mbere mfite imyaka 13 nabikoranye n'umukobwa mama yari yarabyaye muri batisimu ntabwo nari nabipanze kuko yari aje mu rugo nk'uko bisanzwe araharara byarambabaje kuko yarandutaga ntabwo ari njye wamusabye ko tubikora niwe wanyegereye ari ninjoro ansanga ku buriri urumva nari ntangiye no gusorekamo gake ntangiye kujyana mu bugimbi biraza icyo numva ntakoze uko bitagombaga ni uko kubera nyine nta bumenyi nari mbifitemo numva icyo ntakoze ntabwo namufashije kurangiza kuko wenda ashobora kuba aricyo yashakaga itandukaniro rihari n'imibonano yindi nakoze nyuma ni uko yabaga ari imibonano niteguriye kandi uwo tuyikoranye akaba yabasha kurangiza iyo mbyibutse ntabwo binshimisha kuko bifatwa nk'aho nashutswe nari muto kuri we cyane yandushaga nk'imyaka 5 cyangwa hagati y'5 n'10 yari mukuru mbere byari kumfasha iyo nza kumenya uko bikorwa ndetse ko ari na byiza kubikorana n'ugukunda kuko byakurinda kuba wabiregereta ndetse n'ingaruka zaba zibirimo nashobora kubyanduriramo indwara zo mu mibonano mpuzabitsina cyangwa nkanduriramo sida cyangwa nkamutera inda ibyo iyo nza kuba mbizi mbere byari kumfasha ku byerekeye igihe nongeye gukorera imibonano mpuzabitsina nyuma yaho natakarije ubumanzi haciyemo igihe kinini kuko natakaje ubumanzi mfite imyaka 13 nongeye gukora imibonano mpuzabitsina mfite imyaka 22 urumva haciyemo igihe kinini gusa nyuma yaho naje kubitekerezaho nsanga isomo ababyeyi bagomba gukuramo ni uko bagomba kwitwararika ku byerekeye kuraranya abana b'abakobwa n'abahungu badafitanye amasano ya hafi ikintu cyatumye ntakaza ubumanzi nkiri muto ku myaka 13 ni uko baturaranyije hamwe n'uwo mukobwa wari ukuze kunduta urumva nimba ari ibyishimo yashakaga yabishatse ku mwana muto ugereranyije n'imyaka yari afite icyo kintu n'ababyeyi bajye bakitwararikaho cyane ntibakararanye abana badahuje amasano ya hafi ku buriri bumwe cyangwa se ku buryo bashobora niyo byaba ari ibyumba byegeranye ku buryo bashobora kugwa muri uwo mutego cyangwa izo ngeso mbi z'ubusambanyi njyewe njya gukora imibonano mpuzabitsina ntabwo nibuka neza ariko nari mfite hagati y'imyaka 15 na 16 umuntu twabikoranye ntabwo mwibuka n'ubu
Niyo amuzana rwose isura ye ntabwo nibuka pe, kuko ni umuntu twahuye igihe kitarenze icyumweru. Twahuriye ahantu muri aniveriseri y'umuntu w'umushiki wanjye, yari umurundi. Turamenyana, hanyuma duhana nimero, dutangira kujya tuvugana. Ngira ngo twavuganye nk'iminsi nk'ibiri cyangwa itatu. Nyuma yaho nibwo yansabye ko najya kumusura ngo nkareba aho atuye, kuko we yari yabonye mu rugo. Ni umushuti wanjye twari duturanye, twavuyeyo tunyuranye iwacu arahabona, nawe ansaba ko najya kumusura aho yari atuye. Ubwo noneho narabyemeye kuko mwemerera ko nzajya kumusura. Nagiye kumusura aranyakira, noneho kubera ko yabaga muri geto, ngira ngo ni na geto ya mushuti we yari yaje gusura inaha, kuko ni umurundi. Twari twicaye ku buriri, niho yanyakiriye atangira kunkoraho no kunsoma. Nkabona ni ibintu bidasanzwe, nkambwa akiri umuntu ko ari umuntu tumenyanye iminsi ibiri itatu, ni gute yatangira kunkoraho no kunsoma? Nkumva nyine ni ibintu bitangaje kuri njye, cyane cyane ko aribwo bwa mbere byari bimbayeho. Nyuma noneho byaje gukomera, atangira no gushyiraho imbaraga, ambwira ko tugomba gukora imibonano mpuzabitsina. Ndamuhakana ndamubwira nti oya, ntabwo byashoboka, ibyo bintu sinabitekereje, ibyo bintu ntabwo nabipanze, ntabwo byakunda. Arangije ashyiraho imbaraga, bigeze aho arambwira ati njyewe ngiye gukinga uyu muryango. Ati ntuwureba ntindawubona. Arakinga akuramo urufunguzo arumanika hejuru kuri kurasitara, arambwira ati ngiye kurumanika ara kuri kurasitara. Ati tugiye kurwana njyewe nawe, nuramukundushije imbaraga urufate rura rufunguzo ukingure usohoke utashye. Mbanza kwihagararaho, turarwana turarwana turarwana, mbona ntabwo ndi bubishobore kuko yandushaga imbaraga pe, yandushaga nk'imyaka nk'itanu. Ndavuga nti ndabona ibi bintu bitari buze gushoboka. Natekereza ukuntu navuye mu rugo nta muntu n'umwe mbwiye, nababwiye gusa ngo ngiye gusura umwana w'inshuti yanjye, kandi icyo gihe wari umwana wo mu rugo nyine, uvuga uti ntabwo nagenda amasaha y'ijoro, ni ukugenda isaha imwe cyangwa ebyiri ukabura atashye uragarutse, kuko nanjye niko nabitekerezaga. Ndareba mbona ntabwo bibuze kuvamo, ndamubwira numva rero umubwire basi ngiye kubyemera, nagusabye imbabazi wanze, ndabona nta kindi kintu na kimwe nakora, ndabyemera unde kubikore, hanyuma numara kubikora basi nyemerere ukingure ntahe, kuko ndabona amaherezo ndibuze kurara. Nambwira ati nakubwiye ngo turarwana, nushaka kurara aha bizageze ejo mu gitondo tukirwana, niwumva ubishoboye. Ndamubwira nti ni ukuri ntabwo nabishobora, ngaho ndeka basi ngende, ngaho bikore ndeke ntahe. Nuko nyine nuko yabikoze, arangije nyine yumva hari aho agejeje arandika ndataha. Kuba amaraso yava, amaraso yaravuye byumvikana, kuko nari nanababaye, ni nkaho yamfashe ku ngufu, ariko ntabwo havuye menshi cyane nk'uko najyaga mbitekereza ko iyo umuntu atabisigi hava amaraso menshi. Oya, njyewe ntabwo haje menshi, urebye haje duke mpita mbona birarangiye. Icyo numvise cyo ni uko nababaye, narababaye cyane. Icyo numva nifuza kuba nari kuba naramenye mbere yuko njya gutakaza ubusugi, nibuze yenda kumenya ko ari ibintu bibabaza kuriya. Ntabwo bibabaza ku mubiri gusa, ahubwo no mu mutwe uhita utekereza ko utakiri isugi, ugatangira gutekereza se abandi bantu bazambona gute, ese ni gute nzongera nzakundana n'umusore nkamubwira ko ntari isugi, azumva ko ari uburaya, azumva ko yibitse ibintu nk'ibyo. Ndabashimiye cyane cyane aba basore n'abakobwa, abagabo n'abagore bemeye kumpa ubuhamya bwabo ku bijyanye no gutakaza ubusugi bwa mbere. Nawe ufite icyo watubwira, ushobora kuba nawe ufite ubuhamya wumva watanga, ushobora kuba utanabutanga ku byo gutakaza ubusugi cyangwa ubumanzi ukagitanga ku kindi kintu, ntibyakubuza kunyandikira kuri entirenganya kuri yahoo.fr hanyuma ukambwira. Urakoze cyane cyane. Ndabashimiye rero babyeyi, mbifuriza gukomeza kurera neza no kubungabunga abana banyu, kubasobanurira ibintu aho biva n'aho bijya hakiri kare, kugira ngo mubarinde imitego bashobora kuzagwamo. Murakoze cyane.